Ndi Papa Sava. Ariko ni gute nakwihangana, Marigari? Uwiwanjye tumukingura, ntabwo muzi aho mwansanze, nkihanganira imbaraga z'ibiki byose. Ariko mwita uwiwawe, njye Sinari, reka nkwereke. Njye ntabwo ari uwangera, njye ntabwo yari yapfuye muri kumwe, yapfuye ari we muri kumwe. Ariko muhore murebe mwa bantu mwe, murebe nyangizari unyangirije ibintu ukabimena, muhore. Fata umwaka mwaka ujye ukararaho. Si uko uko abantu bigenza, si uko uko abantu umeneye ibintu unyangije inyangiti wabibona. Mwa bantu mwe, simureba, simureba. Ariko ubu najidura Madede. Umuntu rero ngo ngiye madedeni, ngo ngiye ngira amahane. Bareba, bareba iki, Madede? Uyu munsi yakuziye nk'ibiza, yakuziye. Urabona igihe wahereye mwicara ku nzara nk'aho ari inda. Uyu munsi Karabyibuka ntabwo uri se. umukire. Karabizi, kaza ahantu nararaga, imbaraga se zirara zindya. Nkaguhirima hasi ku butaka butagira sima, wowe ushyangaraye ahangaha mu nzu nziza isize super sol, ukagira ngo niwe Yawe se, wayishyizemo. yawe, inzu yawe, Ari njye ari inzu nawe. yawe. Noneho uyu munsi harabonekaho Ndavuze nyirayo. ngo ahubwo noneho urayisohokamo nabi. Njyewe nyisohokamo? Urayisohokamo. Njyewe nyisohokamo, wangegerawe. Urumva? Umva, ndavuze ngo turu. Urayisohokamo. Ndakubwiye, mufate utwawe twose, urenge nkureba, toka kure. Umva nkubwire, niba ari ukubyara narabyaye, nawe urabyara. Niba ari ugushaka warashatse, nawe ndashaka. Urumva? Umugabo ni uwanjye. Urumva? Ibyo ngibyo wigira byose, inzu urayisohokamo. Mubwire. Kandi nawe nyiragita urayisohokamo. Ngo ibeshye, ibeshye unkoreho. Urayisohokamo. Ubeshye unkoreho, imbwa zikurye. Iyi nzu urayisohokamo. We nyankara gato, ariko nimureke mbabwire, iyi ngegere irabona yarabaye inzobe, ikagira ngo ngiye nayemere Wese kumera mu wananiwe n'iki kubikora? Kuki utayibaye? Uragira ngo nkugire ubushwambagara? Nkugire Nkugire ubushwarita? Mbese Muhindanye, nkugire umukara? We neza, we genda kwereka mweke mubibone. Mutambikane ubusa, nyiragita. Ariko abantu b'ababyeyi bambikana ubusa kuko bafashe. Ariko Papa Sava, mwice. Niko niba mushaka yuko tubafasha, Mwice. niba mushaka ko tubafasha, mwaduhamagaye, mwatuje mugakemura ikibazo mu mahoro. Ariko Papa Sava, umva ngiye nkubwire, kandi ujya uba umunyakuri. Muratekereza mukareba uyu mugabo, uyu mupfuramuheto w'umugore, nako mugabo wanjye nta nubwo azamvamo. Uyu mushenzi, ngewe iyi nzu narayivunikiye, narayiruhanye. Umugabo akimara kunsaba kankwa, tukabyarana abana batatu, twari abakene, abatindinya kujya kubabarira. Mu bushakashatsi bwacu tukajya tujya gucuruza i Kigali inyanya n'amakara. Amafaranga tumaze kunguka, turareba, turatekereza, tuti reka tuyiguriremo akabanza twiyubakire. Turakagura, dutangira kubaka inzu. Igeze muri finissage, umugabo akansiga akagenda. Nkategereza ko agaruka, wapi. Nkategereza ko agaruka, wapi. Ngezeho ndavuga nti reka njye kwirebera umugabo cyamuhejeje i Kigali, maze reka ngereyo kuri ya nzu tumaze ishaka kuzura, sanga y'iyi kabutindi. Kabutindi nawe ariko. Sanga iragaramije. Tuze tuzamuha, ariko Ngo yishinze ngo yararongowe. Ndavuga, bishoboka bite kugira ngo angire mu nzu itaramuvuna? Shatse kuvuga, uzi ukuntu yanyirukankanye, yanshoye imijugujugu hahandi yanyirukankanaga nk'ikinuza igihunyira gitaha mu itongo ryacyo. Urumva, ndamureka. None araberewe, arakenyeye, arakwese, yigize nka ka slay queen, kazi yuko kazavunikira mu nzu ubwayo katujuje. Ngenda kubwira ngo ikintu cya mbere ugomba kumenya, ugomba gutaha ukajya kwa nyoko. Niba utarizigamye ngo ugende ucapura umugabo wiba udufaranga ngo wiyubakire akawe kazu nibura k'amabati atatu, ugende iwanyu bakakubakire. Ntuzabure indushyi y'umugabo ikwegura, ikakwegura. Nduzi yuko nta mugore ukurimo. Ndakubwiye ngo aha simpava, aha ni iwanjye. Urumva? Aho kugira ngo mpave, wowe urahava kandi urahava nabi. Urumva? Wowe Ugize urahava, ngo nyiragitari njyewe uva mu nzu yanjye. Njyewe mpava, amadederi. Ikirabikwereka ni uko utarongera no kuyinjira. Sawa noneho. Ndakubwiye, ariko ubundi Papa Sava, nkoze ubucucu, nkoze ubucucu. Nyagitari, ndakuri ibintu, nyagitari. Ashe! Nyagitari, reka nkubwire. Ako kukajyana. Nyagitari, reka nkubwire. Apfa kukajyana, ujye ugakombagara. Reka nkubwire, reka Ugaheneho. Ufite ibyo ukina nabyo. Matera. Ariko Ufite ibyo ukina nabyo. buretse mbabazi. Iyi nzu njye ntabwo nayishyizeho amafaranga yanjye, njye nta mitsi yanjye Yawe se, nayishyizeho. yawe. Urumva? Iyo wayibye niyo ubu, ahubwo wanyanganyije abagabo benshi, ugenda wiba, wiba. Nyiragitare. Papa Sava, ndakumva wese. Banyweye iki ngo? Ndakumva wese. Njye ntabwo iyi nzu Ndakumva. nyivamo. Harya wowe wabyaranye na nyakwigendera? Nabyaranye n'abana ba batatu. Batatu. Wowe mwabyaranye bangahe? Batatu nanjye. Baracyaturaga vuba vuba nawe. Batatu, batatu. None se? Harya niwe mugore w'isezerano. Ni njye Ariko w'isezerano. ibyo by'isezerano bivuze iki, papa Sava? Ibintu muvuga by'isezerano ni iki? Isezerano rirenze kubyarira umuntu ukamurerera ni irihe ubundi? Abana bawe Ni irihe? banditse kuri nde se? Banditse ku papa Sava agera kubaza ikibazo cy'abana ngo banditse kuri nde, banditse kuri se. Umvara yagiye nyine abiparapara, biyameka, bamwomeka, bamwomeka, agira ngo ntazapfa. Yarapfuye rero, ibyo bigiye gusobanuka. Ntabwo ngewe ndabikwemera habe namba. Ahubwo agira uti papa Sava n'ikigeretse kuri ibyo. Noneho ubwo reka mbabwire nihuse ukuntu ngewe ubwenge nka Nyiragitariro. Iyi nzu yanditseho ngewe Nyiragitariro. Ikwanditseho se? Njye ntabwo inyanditseho nanjye. Ninde iyi nyiri inyanditseho. Ninde ufite icyangombwa se hagati yawe? Ni ngewe ugifite icyangombwa cy'ubutaka. Nanjye ndagifite. Gute se? None se inzu imwe ifite Nanjye ndagifite. Umwe afite fotokopi ariko. Fotokopi zigiye mfite original, urumva? Wowe ufite iki? Papa Sava rero uraje ureba umugabo ntapfuye, asize ikibazo, akabaraza bagakwega, bakajyane bagafunge niba mwarapirasi icyangombwa cy'ubutaka. Dupirate icyangombwa. Ngewe mfite icya original. None se wowe ufite wagikuye he? Njyewe nagikuye se? Umugabo yapfuye ari njye tubana, urumva? Ni njye mugore yari akunze, ni njye mugore muto yapfuye njye. Nicyo cyangombwa uvuga se? Ndagifite. None se iyo ni UPI? Mama icyangombwa ndagifite. None se iyo niyo UPI? Ubwo mbese bagira ngo kwiserera ikwinura n'ibyo byangombwa by'ubutaka. Umva ugiye nabi, ariko ugiye udahawe Mfite imbabazi. akabazo gatoya aho ngaho. Ko mwari muvuze ko wowe ngo ufite icyangombwa cya original. Ubutaka cya original, kuko Nawe ufite ikibanza icyangombwa? nijye wakiguranye n'umugabo wanjye. Ariko ngo ni uko umugabo yapfuye bari kumwe. Ngo nicyo cyangombwa None se cya iyo yaba UPI? Nanjye nicyo nibaza. Uragifite hariya ufite. Njyewe icyangombwa ndagifite. Umugabo ndababwiye ngo yapfuye turi kumwe tubana, ni njye. Kuki se ari njye yahisemo yagutata kureba? Nyine twe ntabwo turimo Turashaka kuvuga icyangombwa. ibyaho yapfiriye, uko mwabanaga. Nimushaka mube Urumva, mwaraye mukoze ibyo. birimo n'amanyanga Ufite ariko. UPI? Ndayifite nyine. Marigari, ariko mwese ntimwize. Ayifite ayikuye mwebwe baritwaza ngo abana, urumva nanjye ndabafite kandi umugore w'isezerano, s'il vous plaît. Ndi umugore wabyariye muri uru Bo, reka twibaze ikintu noneho kugira ngo bitworohere. Rugo narubyaye. Kandi papa Sava niba utabikemura vuba. Ariko se uretse gatoya, uretse gatoya, uretse gato, uretse Warabyaye, gato. nanjye ndabyara. Uzi ko ndi mu gushinga amenyo mu gihorihori we. Ariko mukecuru, Makaki. ariko Ase wakwiyubashye uyu wa mugabo we mukecuru we. ubatabarutse asize iki? Ubu yari yanabura. Mwamurekeye imonyo mukagabanya umuriro. Yewe nari mfite agatekerezo hariya Ushinzwe nashaka kugira ngo ugutera mbwire niba ari imbabazi. Bo, Waravunitse. Uretse gatoya mubyeyi, tugiye kugira ikintu tubiganiraho. Nimubikemure kuko n'ubundi nabibabwiye kera mutabinyibutse, nabibabwiye kera no mu rupfu rwe nkajya mbibabwira mwanga kubikemura. Nimutabikemura nabyiyemeje. Ntabwo twabyanze. Uretse gato, uretse ariko se Ndamwica, ariko se ndamwica. uretse gatoya. Wice. Twebwe tugiye kureba icyo itegeko rivuga. Bajya hagati, papa. Nayo iraba indi ngingo iturengera. Bajya hagati. Njyewe ukuntu mbizi, ariko njye ntabwo menye iby'amategeko, njye nabibabwira nk'umuntu w'umuvandimwe, sibyo? Njye nk'umuntu w'umuvandimwe, ibintu natwe byigeze kutubaho. Ubundi nawe kuko ukiri mutoya ufite n'amakashi bivamo ibintu aho kugira ngo witeze n'iki ibintu bari n'imivumo no gusuzugura Ariko umuntu kuvuga w'umuvandimwe. ngo arabivamo, Ariko- barimo kurwana bacyumva byava. Ariko na mama Sava we nk'umuntu wize nta kintu abizi. Marigare. Ntawe uri hano. Mama Yewe Sava. ntabwo nibagiwe. Twarahuguranywe. Nateshejwe umutwe n'iyigegera. Ukuntu bigenda. Njyewe umva icyo ushaka ko usobanurira rya si. Twarabihuguwe cyagiye na mama Sava se niko twabihugurwaga turi mu Nyine. bunzi. Mu makoperative barabyigisha kenshi. Uwisezera, umugore w'isezerano. Yego. Ariko barabyaranye. Yego. Ubwo hari amaraso yuzuye n'ibyangombwa byuzuye. Yego. Ariko uyu nawe yaramushatse. Yego. Kandi bagize bate? Abana arabemera. Umugabo yavuze ko baba bayandikishije. Mu rugo rwawe aba ari uwawe. Batwije ko bita reconnaissance. Reconnaissance. Ntarabemera. Yego. None kuzungura inzu yo ibyerekeranye n'uko umwe afite icyangombwa n'undi ukundi agifite, ntabwo tugiye kureba ko Batomboye se bakareba uwigwaho Ntabwo ari twe tubishinzwe. Ibyo bintu ni ibintu Ababishinzwe. bireba umenye. Ibyangombwa. Umva, reka mbabwize ukuri. Niba ari Tubicacure mubizi, mumenye ko nibasanga ari ibyangombwa by'ibintu Bazagakwera. Ni icyaha bita, twarabyize, pénal. Ubwo ngo arashaka ngo abana ngo iki, ngo umugabane ngo iki. Ariko yabarengana kuko umugabo niwe Uretse wakimuhaye. mu Twarabihuguwe na Mama mama Sava reka Sava. bidusobanurire ariko. Ubundi Bigenda ukuntu bigenda, umutungo uyu nguyu niba yarasezeranye n'umugabo we ugabanywamo kabiri, uyu nguyu afite 50, undi afite 50. 50. 50 y'umugabo rero izazunguraho abana be bose, ari ab'uyu mugore w'isezerano n'aba ngaba yakoreye cya kintu cyitwa nakubwiye reconnaissance, kimwe twize. Ni ukuvuga ngo abuyu bafiteho 25%, nawe uyu bafiteho 25% kuri 50 yajya kwigendera. Sikiya, sikiya. Uretse, uretse, Noneho uretse. 50 isigaye y'uyu nguyu Y'uyu ifitwe mugore. n'abana be. Hanyuma se njye 50, hanyuma 50 isigaye. Uretse, uretse. Aya. yanjye itari. Ni ukuvuga ngo abana b'uyu nguyu ni nk'aho bafite 75% ku mutungo rwose wose. ndakeka. Hanyuma se njyewe 50%. Nicyo amategeko ateganya. Njyewe reka mbabwire, iyi nzu nanjye nayishyizeho amafaranga, nyishyiraho imitsi yanjye, ntabwo nanjye Ariko se nakwemera. wowe gushyira Ntabyo imitsi, nakwemera, ariko mujye urumva? munyumvira, Madede, urimo uwanjye uraburana 25. gushyira imitsi, umuntu aza aguze ikibanza, amenye fondasiyo, Akiguranye n'uyu. Ageze gutya ashyizeho amatafari, ageze gutya arasakaye, Baranasezeranye. ntuparasa, uraza ushyizemo supersol, ushyizemo interrupteur, uwabishyiragamo wumva ari mu kwawe. Noneho ikindi turimo kwibaza, ibyo njye uzi ikintu numva, ibi bintu biraducanga kandi Oya, ariko impamvu yari buze kubyumva, Ntabwo uyu yabyumva. oya, yarabizi neza ko uyu mugabo yasezeranye n'uyu nguyu. Ntabwo wari ubizi, wagiye kumushaka utazi ko Mwese basezeranye. kuki yamutayera? Mariko rero nantera mu Mugenzi wanyu uyu mugore Si urukundo. Nta mujinya ukwiye kugira. Ngo ni urukundo. Urukundo, Waje Matete, w'ikindi. ku buryo urukundo ntabwo rubona ku buryo rugufata rukakujugunya mu mwobo ngo umugabo yagiyemo. Niba ari urukundo. None se Ni papa zimwe Sava? Nyirarunyonga yari yaramejeje se ugiye None se papa Sava, uko nakubwira nantera umujinya ko n'abo bana ntabyemera neza ko baba ari ab'umugabo wanjye, ndajya kubapimisha DNA, none aka kahava ahubwo bakagusanga ari ab'abandi bigabo. Babapimisha pe, baraza mu banjye ari uko babapimye, barahabwa ayo 25% babapimye, setu kandi. Ariko rero reka mbabwire rero, Ndabihinduye. reka mbabwire, aya mategeko ajyanye n'imibanire batangire bayigishe nibura Nanjye kuva ntabwo muri ndasobanukirwa tronc. neza ako kantu. Umuntu ajya ajya gukora aya makosa abizi. No muri uwo None se mugoroba yarasezeranye, ababyeyi uraje urahabyaye, none mugiye kuba induru, abana barazirikiye.